maze umwami agakomera inkono rero mu mashyi akanapfukama imbere yayo nk'ikimenyetso cy'uko nubwo nawe acirwa bugufi na rubanda ariko nawe acira bugufi igihugu akagikomera amashyi, kandi iyi nkono ikaba ari ikimenyetso cya gihugu kibumbatiye ubuzima bwacu. Kiramutse kigize ikibazo kigahungabana, inkono siramutse imenetse urumva twarya. Abatarya rero ngo ubutarya burinanura abantu bapfa bagashira. Hanyuma n'umwamikazi, umugabekazi akabigenza atyo, n'umwamikazi n'umutsobe. Ni nako no mu ngo rero bigenda. Umugabo akabigira nk'uko umwami yabigize, umugore akabigira nk'uko umwamikazi yabigize. Bose bakaba bagomba gukeza igihugu, bakaba bagomba kuba ari cyo bashyira imbere, bakaba bagomba kuba ari cyo baramye, kuko rega nicyo buzima bwabo. Noneho rero hakabaho kudahanura njeshe. Ni impundu, kwa igihugu impundu. Kugira ngo n'inkono icyure ubuhoro. Ati ubuhoro nyagasani, ubuhoro nyagasani. Kugira ngo igihugu gicyure ubuhoro, abagore bacyure ubuhoro mu ngo, igihugu gicyure ubuhoro. Tukadahanura rero, hanyuma twamara kudahanura mu bufatanye, bagafatanya uko umwami yafatanyaga n'umugabekazi n'umwamikazi, bakadahanurira mu rwabya. Tujya dutya kugira ngo nabyo abantu babimenye, kuko hari ibyo abantu batari bazi. Abana ntibari kuzamenya urwabya uru n'urweso. Ingera ukitonda cyane ibyo ukorera igihugu byose, kuko burya igihugu ni umuriro uteka ariko uranotsa. Igihugu umuriro uteka ibyo kurya dukeneye ariko uranotsa. Urabona ajya gukoramo akenda gushya bundi, ariko kandi ugakoramo ibyo ukorera igihugu byose. Ijambo ryose uvuga ku gihugu ugomba kumenya ko rikomeye. Ridatetse riratwika. Inkono ibira. Niko igihugu kiba kimeze burya. Aya mazi y'amadahanuro iyo utamenya ikintu yakoresha yagutwika burya. Kwitonda mu byo abantu bakorera igihugu. Isi menshi njishe. Arashya. Kugira ngo amashe. Noneho ukadahanurira mu ruho. Ruho rero urukebano, nguru rudukebera ibyiza. Rukitwa urukebano. Hanyuma rero tumaze kudahanura tugaturira. Guturira rero tukagira rimwe, ukitonda byombero, kabiri, gatatu, kane, ugomba kugeza ku 9, 5, 6 n'amaboko yombi, byo duha igihugu 7, 8, hanyuma 9 rero ngo akayirangurizamo yose. Ngaho rangurizamo byombero. 9 rero ni 9 inka n'abana. Ubwo icyo gihe ni ubuzima bugiye kubyara ubundi. Igihugu burya cyubakwa mu bufatanye. Ni imbaraga za buri wese. Abantu
ngaho noneho rero umutsima bagacishamo urutamyi, uru ni urutamyi, abandi ubu ngo ni ugukata keke, ni umutsima baturemye bagacishamo, hanyuma rero ukabona amarobe, igurira ingira injishi, dore etya abibonye, maze rero buri muntu wese akaza gufata irobe rye, ubegeye undi akamubegera, mbese nk'uko mbigenje ntya n'injishi yanjye. umuganura mwiza byombero by'umudende. naje nyakugira imana, naje kuvuza impundu, ngo munsindire abanzi, munsindire abagome, munsindire abarozi, munsindire abajura, kuko urahanga murantuhanga, witwa mukuru mu ngoro, naje no kubaganuza, dore ngaya amasaka areze, maze nimwakire mu byumve, n'ibishyimbo bireze, cyo nimwakire mu byumve, dore n'uburo bureze, maze nimwakire mu byumve. ubuhoro nyagasani, naje kubereka abana bose ni 8, kandi ni 8 wawe. uyu mukobwa mbahaye azajya abategurira, nazanye y'amaturo tubatura, ngo muturengere, nazanye inka y'abakobwa, ihene y'abahungu, nyine n'intama y'abahetsi, murizirwa. girarundebe nyirabarera, girarundebe nyirasafari, girarundebe mukakimenyi, girarundebe nyirakagenza, girarundebe nyiragakeri. girarundebe rutindangezi, girarundebe rutindamirambo, girarundebe isikanyamanza, girarundebe myugariro. girarundebe nawe rusumo, girarundebe nyirarusumo, girarundebe nawe ruhinda, girarundebe nyiraruhinda, girarundebe nawe ntare. dore ibyanyu
bahe n'imitako, dore intwaro mu rwano urugamba, dore intebe n'urutango, dore umuhoro n'uruhindu, dore amashyiga urukiza n'imbehe, dore imiteguro n'inigi zanyu ngiyi imitako. maze mubyeyi nkwisabire, uzambabarire ubinkorere, uzambwirire ubayobora, nawe azambwirire abayobora, nyine kuzageza ku bayoborwa, ku buvivu buvivure. Ni ba bandi bo kwa Binego, bo kwa Kagoro, bo kwa Mugasa, bo kwa Ruhanga, bo kwa Nyakiriro, bo kwa Kibirungo, bo kwa Nyabirunga. Ni ba bandi bo kwa Mutwa, bo kwa Honjo, bo kwa Mahira, bo kwa Muzana uti nimutuze rutureze kandi duhorane amajyambere, maze twese hamwe, twese hamwe, twese hamwe bene Kanyarwanda, tugira Imana n'amafaranga.